Gerageza guhagurukira gutya. Sikuru yarashize we. Yewe yewe. Ya, dore harimo n'ihembe ahubwo. Wabibonye? Yes, ndabasuhuje cyane abakunzi mwese ba Five Guys TV, nizere ko meze fresh. Amakuru yanyu aho muri hirya no hino ku isi, nizere ko meze neza. Jewe nitwa Junior, umusore wanyu tugira imigozi muhambira. Ikindi kuba kumushwi isi impuhwe z'agaca, nizere ko mwese mumeze neza. Bantu mwakoze subscribe, reka ibimbe mbyihoreye kwanza, ndabizi mwarikoze, murakomeza no kuyikora. Ndi kumwe hano na famille ngari y'uyu mumama ndetse n'umuhungu we n'abakobwa be babiri, bahamagaye kuri Five Guys TV bati ntibimeze neza, kandi tujya tubona uhura n'abaganga bagiye batandukanye, wadufashije guhura n'umuganga ushobora kudufasha. Ariko mbere y'uko tugenda, turabanza mbere ya byose, mama, muraho neza nanone? Muraho, muraho. Ihangana mutuvugishe. Yewe, turabavugisha. Turabanza kwanza tukubaze amazina witwa. Njyewe nitwa Murekeyisoni Marigarita, nkaba ntuye iyo mu karere ka Ngororero. Ubwo rero uyu mwana wanjye yararwaye, umwana ararwara ibintu biramuzambya bikomeye. Baza kuzandangira ngo inaha muri Musanze hari umuntu w'umuvuzi ushobora kugira icyo yakora. Ubwo rero niho nabashije kuguhamagara, kuko nawe bakundangiye nomero yawe iriya wabonye. Nuko none mumfashe mungeze k'uwo muganga. Umurwayi rwose pe amerewe nabi, naravuje narananiwe, mbese mwangeze nko k'uwo muntu abonye abishoboye rwose twazashima Imana. So abantu mudukurikiye, umudamu yarahamagaye avuga ko afite umwana urwaye, ariko ubundi aba bombi muri kumwe uko ari batatu? Ye, aba ni bashiki be. Ye, uyu nguyu uri inyuma ye niwe bakurikirana, uyu niwe bucura, niwe ubakurikiyeho wa gatatu. Nuko ubu yigaga, ariko ibyo kwiga byararangiye, ibyo bintu byamaze kumuzaho birangira kugira ngo agire icyo yakongera gukora cyo birangira bityo. Tudatinze, arwaye iki ubundi? Ubundi uyu mwana hari ibintu byaje gusohoka inyuma kwituma, yatangiye avuga ati ndababara, mpamagara ari ku ishuri ati ndababara mama, ku kigo bamujyana kwa muganga biranga, bigera igihe cy'ibiruhuko, ubu amezi 5 yose arashize ndi nawe muvuza rwose pe, ibintu byaranyobeye. Ushobora kuvuga ngo ibintu bisohoka inyuma gutyo umuntu ntahita abisobanukirwa? Nyuma ahaca umwanda niho haje ibintu birahinguka inyuma mu kibuno. Ubwo rero ni ibintu ubona sinzi ukuntu, mbese ni nk'ibintu by'imbere mu kibuno cyiwe. Ubwo rero wari wahamagaye uvuga uti munyaranje mungeze ahantu, ubundi ibijyanye n'imivurize wabigenje ute mbere? Imivurize namujyanye kwa muganga muzungu, bamuha imiti, bakamuha imiti bikasubirayo umunsi umwe. Bari bakubwiye ko arwaye icyo? Bambwiye ngo arwaye indwara by'abazungu byanyu, ngo niba ari hémorroïde, niye ngo ni indwara ya hémorroïde, niba ari sinzi. Ndabaza se yabaye iki, ni igiti cyamwishe? Bati oya, iyo ndwara ibaho. Ariko umuganga wa nyuma yaje kumbwira ati uzashakishe no mu baganga b'abanyarwanda. Ubwo rero niho nashakishije nomero zanyu, ndavuga nti muzandangire uwo muganga numva bavuga w'i Musanze. Afite bimaranye nk'igihe kingana iki? Amezi ni 5 ubu tuvugana, kuri iyi tariki ukwezi kwa gatanu kuzuye. Ni ukuvuga ngo ikijyanye no kuba mwamwambitse igitenge byo ni Ntabwo iyobowe, nta kintu yambara, ibyo bintu byarasohotse birimo biranagana. Ubu? Ubu tuvugana biranagana rwose. Umva kuza ubu yaje apfukamye mu modoka, yaje atyo, nuko niko abaho, nta kundi. Ubu ntabwo ashobora kwambara nk'ipantaro? Wowe kare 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 kare, ntibishobaho. Ntawe bibaho, nta kariso, nta pantaro, ni aka gatenge. Ubwo yewe udutenge ubwo tunshizeho mba nkwambuye, ni ukuri pe. Mwihangane mbere ya byose kubwo ikibazo rwose mufite, urumva ni ikibazo kinini. Ariko uyu mudamu yaravuze ati: "Murebe ukuntu mwangeza ahantu wenda bamfasha." Ubwo tumujyanye ku mugabo. Turi aha, turi mu karere ka Musanze, tugiye tumujyanye ku mugabo tuziho ubuvuzi bwa gakondo. Nigeze gusohora video imwe nakoranye nawe, ariko haciyemo ngira ngo nk'imyaka 2. Nageze ahantu yabaga mbere dusanga yarimutse. Kumbe batweretse ahantu yimukiye, niho tugiye kugera tumusuhuza. Ariko nari mbwiye abantu mbere y'uko bino bintu biba, nanjye kamera ndayigendana, bigomba guca ku mugaragaro. Muri make sinazi hano ubusa, abantu ugomba kubereka. Junior niko nteye, murabizi ko tugiye kubigenza. Ubwo mugiye kujya inyuma yanjye, tugende mbereke Ye, muraba mukoze rwose, Imana ibahe umugisha. Umuhungu Yego. wawe yitwa nde? Uyu muhungu wanjye yitwa Ivarisite. Evariste. Maniragaba. Maniragaba. So Maniragaba Evariste, ubwo niwe tugiye kuvuza, turebe nimba gahunda ziri buze gucamo. Ariko tumushyiriye ni umuntu twizeye fresh, nk'uko mwabonye ubushize video nasohoye hano, nabwo nagize gutya umuntu ndamwitaba, mujyana ahantu bajya kumufasha. Ubu nabwo turi mu karere ka Musanze, tujyanye Evariste kujya kuvuzwa. So icyo muri bukore rero, abantu turi kumwe murakurikira amashusho gusa paka tugeze kuri runo rugo, tujye kureba ko uyu mwana yafashwa. Afite nk'imyaka ingahe ubu? Yewe, afite imyaka 21. 21. Okay. Reka tugende rero, turakomeza uyu muhanda, muragerageza ubwo. Turagumya tumujye nuku akabyara. Ubwo no kugenda ni ikibazo. Nuku ntagenda, ntiyicara, ni ukuba apfukamye, ni ukurararira, ni ukurara ataka. Naherukaga kubona umusore wambaye igitenge. Amaso yaratukuye wa mbyeyi we. Nanjye reba uko ngana, uko ndi umusaza. Reka reka, narumiwe. Ihangane, urumva ni isi niko bimera. Muri iyi si erega njyewe yaba dore aba bana bashiki be bararize, bari mwana wanjye we, wakagira Imana we. Ndetse ugutekereza wenda ko bamuroze? Umva. Ugutekereza ko ikibazo ari Mu iki? buzima busanzwe njye nagize ngo ni inzoka, wenda ni imanika. Si umwana w'uruhinja arwara imanika? Ngeze aho ndavuga intumva mwakabyara, sindaguza, sinjya mu bapfumu, singira nti ariko ibyo ari byo byose. Ariko ubu ugiye. Ye, ntu rero rwose pe, ngiye kuvuza, bazambwira uwo muntu, uwo mubyeyi amvurire niba avura koko. Ariko kubera iriya nkuru waje gusohora kariya kanimero naragahiye. Umuntu agize atya akaba yashaka nk'akamoto kugira ngo twihute, ubwo kuri moto ntabwo Yakoyowe se yapfukama, ntabwo yicara, mba nkwambuye. Oya, ntabwo yakwicara kuri moto. Oya, kirazira, ntabwo yicara, aryama yubamye, yarapfukamye, amaso, amavi ye yabaye nk'ay'ihene, mba nkwambuye. None se Nuko ubu mu kuza mu modoka byagenze bite? Mu kuza mu modoka yaje apfukamye. Ubundi twateze imodoka baratuzana, yaje apfukamye. Ubu twavuye iwacu saa 9, ye bamuherekeza, baramusendekereza. Dore ubu bashiki be nta kintu dukora mu rugo, yaratujambije, ubuzima bwaranze, mba nkwambuye. Dore ni ahangaha niho tuje, baturangiye umugabo asigaye atuye. Gahunda uko igenda rero, ubwo ni ukugira gutya tugakomanga, tukareba ko tuhamusanga. Igihe kinini gishize ntanavugana nawe, nta na nimero ye nari nkigirana, nabikubwiye. Yego. Ubu ni ukureba nyine niba turi buhamusange. Cameraman urigira inyuma, dukomeze tujya gusatira umuryango, dukomange, turebe niba mumwambike atagira gutya. Yewe mbyeyi we, aha ubu narumiwe, ubu narumiwe wakabyara mwana wanjye se, kugira ngo dutangire icyumweru rangize ikindi. Dusatire umuryango, nyine muramufasha mu mukomeze. Oya, ihangane, uzakirama, ihangane, ariko kubana azakira, ariko ewe we, ihangane, nabyaye benshi mwana wanjye. Nakomere, nakomere. Iyo wagiye kuzanta ku kabihembe ku kahinga rwose pe. Muraho, muraho. Uri gushaka nde? Amakuru, amakuru. Ni meza. Nitwa Junior, ndi umunyamakuru. Twari tuje kureba dogiteri arimo hano. Hari abantu bameze nabi. Dogiteri? Yaba arimo? Mwavuganye se? Oya, ntabwo twavuganye, nta nimero ye nkigira njye, ariko aranzi Oya, reka mbanze mubaze. Yes, hano. So gahunda uko iteye, yavuze ko agiye kubanza kutubariza niba muganga ari buboneke. Aho si Imana Ihangane. yambabariye. Petit frère, ihangane rwose. Urakomeza yego sha, fata ku kenda. Ihangane, ihangane. Ihangane. Ariko iyo ndwara wavuze ubundi usanzwe uyizi wowe? Waba warigeze uyirwazaho cyangwa waba warayibonyeho na Reka wa mubyeyi we, ngo ibi niho nabibonye, ni amajyambere y'iki gihe nta Ubonye bizi uko? Nabibonye bizi uko pe, ava no ku ishuri baje bamu Ngwino. Nta kibazo. Nyabuna ihangane, wakagira Imana. Ari heza aradusangana. Ngo munyure hano, aho ngaho muramubona ibyo ari gukora. Hano hantu mugende neza, ndabona ari hatari. Yarasaraye, wakagira Imana we. Amezi 5 yose. Amezi 5, ubu amavi iyo uyarebye yabaye nk'ay'ihene, inkokora agashinga inkokora, agatuza. Aho ngaho mwitonde. Yaba ari n'umuntu amutware neza cyane. Habuze se abana b'abahungu ko bagira umwanda? Ese mwana wanjye, ibi ni ibiki? Mwiriwe, mwiriwe. Tushakira uwo musaza wa mugabo we. Mwana, ihangane. Ko kuguru. Ihangane sha, asa nk'uguteruye. Urafata inyuma cyane, urafata inyuma gatonikara, wakagira. Ihangane. Ahubwo baracyari na muto. Oh. Mwiriwe, mwiriwe. Yego, dore wa mugabo n'uriya. Dufite umurwayi hano wo kabyara, ibintu birakomeye. Twongere dusubire inyuma, ntabwo yagerayo, ibintu Atagerayo se wa birakomeye. muntu we, ko yarembye, turamusubizayo yewe. Ubu yasubira ruguru. N'ubu tugeze aha twagonda, kurahiye. Hano hari imisumari, mugende mwitonda, ndabona ubwubatsi buri kujya mbere hano, mugende mwitonze. Ahora n'iki ko agiye kuzankukana njyewe, wakagira Imana we, ewe we. Ay, ihangane, eh ewe wa mbyeyi we, umva se, indwara zo muri ibi bihe zaratuyobeye nyabuna. Erega yananiwe, nta babyeyi niwe yananiwe, indwara ziragwira. Uyu musaza. Yewe. Nyabuna urakomeza ako gatenge k'inyuma kuko uragakomeza rwose. Aravuga ngo mutange ishari, ubu si meza, ntabwo iri bubangame. Ni meza. Maze wihangane Mana. Nduke, nduke, nduke. Mukuramo izo nkweto. Nzimukure mushe. Murekere, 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 murekere. Neza, rugera ruguru gatoya. Utamwegereza akaguru nyabuna ukamutoneka. Mureke mushyikiriza umubyeyi nyagasani. Saa mwicare. Se, muganga ko abivuga nkaho wagira ngo biroroheje, ndeba utamurwanaho kandi baje bahangayitse. Cyose maze ikintu cyarwaye. Uyu mwana wanjye rero arangije amezi 5 yose arashize iyi tariki ya none. Ubwo rero baje naravuje. Nagiye kwa baganga bazungu, bakamuha iminini, bakamuha imiti yo gusigaho, biranga. Ubwo ibintu byarasohotse byo mu nda, ibyo ari byo byose. Nta kintu arya, nta kintu anywa. Buriya yarumye ubwo gusya wakabyara we. Baza kundangira uyu.